Aha uri ni ku muyoboro JDS uburyo bwe bw'imyandiko unyuze kuri YouTube ukabyandikamo uhita ubibona rwose aho yumvira icyanga cy'amagambo y'umwimerere mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda ikaze rero uri kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya reka dukomeze twiyungura ikinyarwanda tunyuze mu birari by'insigamigani nyuma yaho Sabuhoro atakijwe n'ingoyi kubera kubohwa mu mwanya wa mwene nyina nzigiye nyuma akayivanishwaho no kuvuga ko abagabo barya imbwa zikaryora cyangwa se zikishyura ndetse tugakurikizaho nyirarunyonga nyirakigunu w'igishegabo wavuze ati agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga tukabona ageze aharindimuka tugasanga kandi ijambo ryiza ari mugenzi w'Imana tukanamenya arita mu bata nk'isazi agarukiye hagati y'urupfu n'umupfumu aho guhakwa n'umugore namwinjira byagiye mpiru na nyoni ibintu byacitse adukuye aho binamo yakuye ubusanza ari hadika amatugunguru amata y'ururembo yishyurwa amaraso haguma umwami ingomirabazwa ab'ingoma yakamiye n'ibisaba amaraso agahuga umuco akandi umuco bushaku abwiriramo ruhararamanzi taho gakarago usize akabando kawe aho intaganzwa yicaye ntihava reka n'ubundi dukomereze muri uwo mujyo w'insigamigani aho tugeze ku nsigamugani yitwa arasera igahanga ninde usera igahanga arahasera kubera iki ikaze rero kuri uyu muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko aho yumvira icyanga cy'amagambo urabisangamo neza ibisobanuro by'insigamugani arasera igahanga uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu utunganijwe n'umutegeka amujije ubusa ariko we akamwihorera ntagire irya rivura nyamara ashirira imbere nibwo bavuga bati arasera igahanga igahanga ni mu mutwe byakomotse ku muja nyirampatswe wari umusyi w'ibwami kwa Nsoro Bihembe i Bugesera nyuma acikishwa n'umujinya w'inkoni yakubitirwaga akamama maze Cyilima Rugwe amwubakira igahanga na Burema mu Bwanacyambwe ubu ni muri Kigali ahakomereza umwuga we w'ubusyi yariho ahagana mu mwaka w'igihumbi na 400 kuri iyo ngoma Kigali cya Mwendo yari ikiri iy'u Bugesera Bukeye Cyilima atuma kuri Nsoro Bihembe atuzi ko umubyaye kandi yapfushije se ntiwamureba none aragusaba ikibanza i Kigali arahakunda intumwa ya Cyilima iragenda isohoza ubutumwa imaze kubuvuga Nsoro ateranya abantu bakuru arabubabwira yungamo ati kandi nubwo asaba ubwo aransaba anangaya ngo yantumyeho ko yapfushije se sinamureba Abakuru baramusubiza batubwo uwo mwana gusabye kandi ari imfubyi yawe uhamwimye wabumuhemukiye batihamuhe ntacyo hatubije ubugesera Soro arabyemera ashaka intumwa ijyana niya Cyilima ijya kumuha ikibanza igezeyo ibwira Cyilima iti Soro yantumye kuguha ikibanza n'ingobyi y'urugo mu mpinga ya Kigali cya Mwendo ahitwa Busasanzube Ubwo Cyilima avinyamweru ajyana n'intumwa ya Nsoro imuha ikibanza n'ingobyi y'urugo. Amaze kukibona ashaka inka z'imbyeyi ebyiri aziha abantu bajyana n'intumwa ya Nsoro gukura ubwatsi. Inka bazimurikira Nsoro bati ngizo inka agukurije ubwatsi ngo aragushimiye cyane. Nuko Cyilima atura i Kigali arahakomeza. Ingoma zikabikira zikabambura bikumvikana i Bugesera kuko Kigali yirengeye. Cyilima aranezerwa bukeye arashyekerwa yongera gusaba Nsoro igikingi gahanga na Burema amutumaho ati wamugiriye ubuntu muha ikibanza n'ingobyi y'urugo none aragusaba n'agakingi gahanga na Burema ko kwiragiriramo inka ye intumwa iragenda ibibwira Nsoro nabyo arabyemera arahamuha Cyilima ahubaka ikiraro cy'inka ze ubwo i Bugesera hari umugore w'umuja wa Nsoro witwaga Nyirampatswe umurimo we wari uwo gusya ifu y'inono bavugagamo umutsima bitaga ingezi Iyo fu bayisyaga nk'iminsi itandatu yamara kunogera bakabona kuyarika uko bwije nuko bukeye uwo mugore akumva ingoma za Cyilima zivugira i Kigali akazumviriza bukeye yegera Nsoro aramubwira atabantu bakugiriye inama yo guha Cyilima ikibanza i Kigali bakugiriye inama mbi wowe se hari umwami uhabwa ikibanza Nsoro abyumvise bimujyamo yiganira abatwara uko uwo mugore yamubwiye Abatware bati namanjwe yako kagore nibwo batangiye kwanganyira mpatswe bati nagumya kubivuga bizadukorera ishyano bagi inama yo kumurega ngo bamwirukanishe batangira koshya abanyagikari kujya bavuga ko asigaye yararenzwe ntakora umutsima uko asanzwe bakomeje kumureguza Nsoro nawe arabyemera aramuhamagaza aramutonganya nyirampatswe aramwihorera ntiyakoma Nsoro ategeka kujya bamukubita
batangira ubwo bakajya bamukubitira nakabusha inkoni zimaze kumurembya agira umujinya aracika acekira mu Rwanda asanga Kirima I Kigali agezeyo amubwira ko acitse nsoro Kirima mubaza icyo yamujijije n'icyo we yamukoreraga undi arabimutekerereza amumenyesha ko yari umusiki w'inono nuko Kirima amushyira mu kiraro cy'inka ze zigahanga na burema bakajya bahamusangisha uburo akabusya Inkuru igira I Bugesera batinyira mpatswe yarakize birambuye asigaye aseri gahanga aho Kirima yamwubakiye Kuva ubwo rero mu Rwanda no mu Bugesera babona umuntu urakaye cyane ariko akamariza yo ntakome bakamugenurira kuri nyirampatswe wavanywe I Bugesera n'umujinya w'inkoni zo kwa Nsoro yagera mu Rwanda gakomeza umwuga we w'ubusiki ari gahanga bakavuga rero bati nakaraseri gahanga Kuseri gahanga nukurakarira imbere. Reka rero ngomeze nkwibarize. Niba wibuka ingeri z'insigamigani, iyi nsigamugani araseri gahanga. Wayishyira mu kihe gice. Mu gihe rero ukibitekerezaho, reka ngusabe unkundire twongere twibukiranye iby'insigamigani. Insigamigani ni zimwe mu ngeri z'ubuvanganzo nyarwanda zikaba zaragaragariraga cyane mu mivugire, mu migendere, mu myumvire, mu mikorere no mu mibereho y'ubuzima bwa buri munsi bw'abanyarwanda. Ijambo insigamigani ryagendeye ku magambo abiri y'Ikinyarwanda ariyo gusiga n'umugani. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza, umugani ni ipfundo ry'amagambo atunze neza gacamigani yakagiriyemo ihame ridutoza gukora iki cyangwa se kudakora kiriye mbese muri make umugani ni umwanzuro w'amarenga y'intekerezo ijambo gusiga ni ijambo risanzwe rikoreshwa mu kinyarwanda harika barishaka kuvuga kugira ikintu runaka usigira umuryango mugari uzajya kwibukiraho kikaba umurage wabo w'ibihe ibihumbi n'ibihumbi insigamigani yo na ahantu cyangwa se abantu babaye abagenuzi b'imigani ubwabo cyangwa se inkomoko yayo kimwe n'ibindi rubanda bagenuriyeho bakabigira iciro ry'imigani nk'inyamaswa inyoni iminyururu n'ibindi aha niho hava izina ibirari by'insigamigani bikaba bishaka kuvuga inkora yaho ikintu cyanyuze kigana hanaha bikaba kandi bivuga amayira abakomotseho amagambo yabaye umugani banyuzemo igihe kiniki ku buryo ubu n'ubu byagenze bitya na bitya ese urakibuka ingeri z'insigamigani Insigamigani zihatiwe gucukumburwa zifite ingere ebyiri. Hari insigamigani nyirizina, niza abantu bazwi neza amavu n'amajyo ku buryo rubanda bemeye kwigana imigirire yabo no mu mvugo isanzwe igakoreshwa bigahinduka inyigisho y'ihame. Dore nka Ntambabazi wa Rufangura ati ndatega zivamo. Karugaju rwa Mutimbo ati nguye mu matsa. Kanyiramataza Mukarukari ati ngiye kwangara. Kankana ya Rumanzi atarigiza nkana. Kabajeyi basharangabo bati yarezwe bajeyi. Bene abo nibo nsigamigani nyirizina abatatu babanza babaye abagenuzi b'imigani b'ubwabo naho ababiri bandi babaye imvano yayo. Hakabaho kandi n'insigamigani nyitiriro. Nizi bindi rubanda bagenuriyeho bikaba iciro ry'imigani mbese nk'impyisi mu nyamaswa itiharya ko kuvuga ari ugutaruka nk'iriya musheru ipfana ikina mutamu nk'inyombya mu nyoni yahagaze mu itongo rya rugaju itimbateye akara nk'igikeri mu munyururu bati igikeri utahe n'intashya kitimfana iki n'ibiguruka burya ibyo byose uko ari bitatu babitwerereye amagambo y'abantu bahishiriye kubera umwanya bafite mu gihugu cyangwa se mu muryango wubakwe sibyo ubwabyo byivugiye ayo magambo imirangururire y'insigamigani ni iyihe barangurura ibirari by'insigamigani bagaragaza inkora naka yanyuzemo ubwe cyangwa yo gacamigani uwo yahimbiye kunyuzamo ikindi yitiriye amageza yavuyemo umugani bati umugani uyu n'uyu wakomotse kuri naka na kanaka cyangwa se na nyiranaka bakigisha cyangwa se bakibutsa imimerere yo guhimba kwe ishobora kumera nk'iya wa wundi wa mbere bakurijeho urwiganwa Dore mbese nk'umugani baca bagira ngo arimo gishegesha ntavura bavuga ko wakomotse kuri gishegesha cyabungura wo mu bibungo bya mukingo mu Nduga na bugabo wo mu Bugesera asaga mu mwaka w'igihumbi na magana atandatu ku ngoma ya Mibambwe Gisanura wamamaye kuko gishegesha yayoboye abanyarwanda gutera Ubugesera agakuza bugabo amata mu kanwa aribwo akigabana yamubereye kirogoya kuko yamunyagishije inka atarazimarana kabiri Iyo rero amaronko ajemo kirogoya yavutse nyirayo nibwo bagira bati harimo gishegesha ntavura ubwo baba bigana bugabo wamaze kunyagishwa na gishegesha akavuga atyo atarimo gishegesha ntavura
nifashishije ibirari by'insigamigani icapiro rya mbere. Reka mbasabe nanone mukore subscribe, like, share na comment, mwibanda cyane kuri like, share na comment kugira ngo iki cyanga cy'amagambo y'umwimerere mu Kinyarwanda cyacu twakuye munsigamugani igira iti arasera igahanga kigere kuri benshi ntagire ucikanwa rwose. Mwari kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya, naho ubutaha, ciao ciao.